Uyavuga ko atuye mu murenge wa Zazaho mu karere ka Ngoma gusangwa gowe n'ubuzima kuko amaraye ari hanze mu kugenda genda yigengesereye yayahambiriye imbere n'ububabare avuga ko amaranye imyaka irenga 6 ngo yabitewe n'uko yagize uburwayi bw'ibibyimba mu nda ari nabwo yoherezwaga ku bitaro bikuru bya kaminuza I Kigali CHUK akabagwa ibibyimba ariko nyuma amara ntasubire mu nda ngo akajya ahabwa randevu zo gukomeza kuza kuvurwa aho rasabwa kugaruka ngo bigahora gutyo nk'uko bisobanura ikibazo nahuye nacyo narwaye ibibyimba munda banza nahana CHUK barambaga bamaze kumbaga bakaza bampa randevu nakaza bakongera bakansubiza nkongera bakampa yandi randevu kugeza amasaha nkaba naragiye na za gahini na za rwinkwavu hose ndahazenguruka nkurikirana ngo ndeko nabona ko nabasubizamo amara munda biranga ubwo ngeza aho ngambona ko nzarwaramo kanseri njya Butaro ngeze Butaro bampaye igisubizo ko nta kanseri mfite banyandikira gusubira CHUK nahageze mu kwezi kwa gatanu nahavuye mu kwa karindwi ku itariki ya mbere barambwa ngo nzagarukye ku icyenda ngarutse muganga arambwa ati wowe genda uzongera ugarukye ntiyampa narandevu ntayo yigeza mpuwo munsi ubwo ndangiza amezi 3 ndongera nsubirayo ejo bundi ho ndwareye nubwo nagiye ikibungo ngeze ikibungo baravuga ati wowe sibira CHUK bampa igipapuro nkizana CHUK ejo nkigejejeyo ubwo nibwo banyandikiye ngo ninge I Kanombe ngeze I Kanombe bashubije ikibungo nicyo kibazo mfite cyane nta matike ngira amasambu naragurishije ndetse ubu ngubu ndumva nubwo nanasubira bakamwa ngo ningaruke nkwenda natangane ku nzu yo ndimo Uyu ngo asanga ari uburangare bw'abamubaze CHUK bituma atitabwaho kuko ngo ajya no ku ivuriro rimwegereye ahatuye ngo akabwirwa ko ntacyo bakora keretse agiye aho yabagiwe gusa we ngo akaba yifuza gufashwa ni uburangare bwawe none se buri munsi ko mpora njyayo nkagenda bakansubiza inyuma uko ngiye nkasubira inyuma urumva CHUK kuko kibungo iravuga ati njye ntago tuzagukurikirana atari uho wabagiwe nicyo kibazo kibizamo bambwira ati genda ejo uzagaruke notse amafaranga ngurisha uko ngiye ngurisha isambu nta sambu nasigaranye ubu bambaga nkwenda bakayasubizamo nkagira umutekano cyakora umuyobozi w'ibitaro bya CHUK agira inama yuko yazaza yitwaje transfer yahawe n'ivuriro aherukaho ngo uyu muyobozi mukuru w'ibitaro Dr. Hategekimana Theobare agasuzuma iki kibazo ngo akaba yamuha ubufasha Uwo mubwira Jacques transfer y'ibitaro byaho yivuriza muri district noneho bamwohereze azaze adebe nagera kuri CHUK azampamagare ngewe nzareba ikibazo kiwe turebe uko twagikemura usibye ubu burwayi bukomeye bwamushegeshe uyavuga ko n'amasambu yamushizeho agurisha ashaka amatike yo kuza kwa muganga nyamara ngo ntibigire icyo bitanga kuko avuga ko atakirwa nyamara ngo uyu yarakeneye ubufasha bwihuse bwo kumusubirizamo aya marayo mu nda ye ubari hanze Kamiru Ndikumana TV1